nyagasani Yesu nawe namwe amagambo mu ivangi ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Iruhande rw'umusaraba wa Yesu hari hahagaze nyina na nyina wabo Maria muka Kiliopa na Maria Magdalena. Yesu abonye nyina ahagararanye na wa mwigishwa yakundaga abwira nyina ati mubyeyi dore umwana wawe, abwira na wa mwigishwa ati dore nyoko. Guhera icyo gihe uwo mwigishwa amujyana iwe. Nyuma y'ibyo Yesu wari uzi ko byose birangiye kugira ngo ibyanditswe byuzuzwe aravuga ati mfite inyota. Aho hakaba hari hateretse urwese rwuzuye divayi irura, bahambira ku rubingo icyangwe kinitswe muri iyo divayi irura bacyegereza umunwa we. Yesu amaze kunywa kuri iyo divayi irura aravuga ati biruzuzwe, nuko umutwe uregukira imbere aracha. Iyi ni ivangi ntagatifu. Bavandimwe, kuri uyu munsi wa mbere wa Pentekosti aho twizihiza Bikira Mariya umubyeyi wa Kiliziya, twumvise isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'intangiriro, igihe umuntu yari amaze gucumura n'uburyo Imana yamuhariye kubera icyo cyaha cye n'ukuntu icyaha cyokamye inyoko ya muntu. Tuzi ukuntu inzoka yiyegereje umugore maze ikamufuka bakarya ku mbuto Imana yari yarababujije. Ibyo byabaye kubwira Imana ndanze, byabaye gusuzugura amategeko yayo. Icyaha bakoze gikomeye nicyo gusuzugura, kubwira Imana sindi shaka ndiyangiye. Ibyo rero byabaviriyemo igihano. Twumvise ukuntu Imana yaje ishakashaka muntu, uri hehe. Ni rwa rugendo rw'Imana ihora ishakashaka muntu aho ari hose. Nawe yari yihishe adashaka guhinguka imbere y'Imana. Imana iragumye iramubaza iki byagenze bite, nsigahanurira nsobanurira. Ataho wenda ntiwaba wakoze ishyano ukarenga ku mategeko ndaguhaye. Twumvise rero ukuntu umuntu yagiye yikuraho icyaha, ndetse n'umugore yanga kumva ko yabigizemo uruhare ati niyanzoka. Ibyo byose ariko Imana ntiyabitsinzeho, ahubwo turabizi ko yabahaye igihano, ndetse igihano gikomeye, igihano cyo kwirukanwa mu busitani muri rya juru yari yarabaremeye, ibohereza kure yayo kuvunika. Kandi yari yarabahaye byose, ariko yaragize iti wanzoka we, wansenyeye urugo, wansenyeye umuryango, ariko dore igihano cyawe cyo kirakabije. Nzashyira inzigo hagati yawe n'abuzukuru bawe n'umugore n'abuzukuru be. Urubyaro rw'umugore ruzakujanjagura umutwe, wowe uzabakomeretsa ku gatsinsino.
Anga hani ho dusanga ko Imana itahaniye ngo irundure iranguze ahubwo yashyizemo ibanga ryo kuzacungura umuntu kuko yanzoka ntabwo yatsinze oya nubwo bwose yumvaga ko yigambaga yuko yatsinze Adamu na Eva nyina w'abantu bose ariko urubyaro rw'uwo mugore urubyaro rw'umugore nirwo rwagombaga kujandaga umutwe wa ya nzoka mu ntangiriro tuzi rero ukuntu mu mateka Imana yakomeje gushakashaka uzasimbura Eva nyina w'abantu bose uwo ni umubyeyi Bikira Mariya tuzi ukuntu yakiriye ubwo butumwa bw'Imana igihe Imana imutumyeho Gaburiyeli marayika mukuru undi nabatindi umuja wa Nyagasani avuga yego ye yakira ugushaka kw'Imana mu buzima bwe bityo asimbura yandanze yo mu ntangiriro ya Adamu na Eva uko kwakira ugushaka kw'Imana tuzi ukuntu umubyeyi Bikira Mariya yakubayemo yagukomeyeho kugeza ku musaraba ariho twumvise yakiriye n'urupfu rw'umwana we akakira na Kiliziya twebwe twese Yezu Kristo yari amuraze ku musaraba uwo mubyeyi turabizi aduhoza ku mutima turabizi aradusabira uyu munsi turusheho kumwegera no kumutega amatwi nawe uyu munsi aradusaba kumva ugushaka kw'Imana yacu kumva ugushaka kwa Yezu Kristu kuko nk'uko yabivuze I Kana arongera bidusubiriremo avuga ati icyo ababwira cyose mugikore uwo ni wo murage yadusigiye tumusabe rero gushyira imbere ugushaka kw'Imana yacu kuko niko kuzaduhesha ijuru niko kuzatuma tuba abana b'Imana koko ku buryo bwuzuye Nyagasani Yezu nabane namwe